ni kukubaho table talk, ikiganiro nitubeho turiho hamwe na life coach Pascaline, Tumaine Innocent ndetse na Mbarushimana Desire. Ni karibu ikaze ku meza. Guys, ubushize turimo tuvuga kuri discipline. Hanyuma kandi dusiga dutanze isezerano. Hari ikibazo rero nabajije Tumaine arabyanga, avuga ko turi buvugeho mu kanya. Kakanya rero nakangaka. Yego. Njyewe mfite ikibazo. Hari umuntu ufite ikibazo nta discipline agira. Yagiye mfuragira. Okay, reka nifu. Njyewe ni intego. Ariko ukanandika no bishaka kuzagera n'ibyo ugomba kuzakora. Cyane pe. Kandi no kuri banana bishaka. We, hejuru yo gushaka habiki. Mbishaka cyane kubigeraho. Ndavuga intego cyangwa se ibyo niyemeje. Ariko bikanga. Cyumweru kigashira ndi wa wundi, ukwezi kugashira ndi kwa wundi, umwaka ugashira ukansiga uko wansanze. Bigenze. Yes. Ni gute mwangira inama ngo mbashe kugira discipline? Yes. Uno munsi rero nicyo turi buvugeho twese hamwe turi bufatanye kumenya step by step y'uburyo kinoneho nagenda kuri cya kiraro kiri hagati ya goals zanjye naho ndi. Ariko discipline. Ni gute nakigendaho noneho nkarekeraho kumvira ryajwi rimbwira ngo uzabikora ejo, uzabikora biragoranye. Nanjye mva mu shafana. Shafana. Mu bashangana mu rurimi rw'inama Mozambique no bavuga ati birabireba abantu nzabikora. Bisubiremo mwumve. Shafana. Okay, ukareka bisubiramo mu Cyongereza. Urumva ukareka kumvira ryajwi nyine rya procrastination. Ni gute nabigenza nubwo ryajwi riza? Ni gute nabigenza kugira ngo ni mumfashe. Mbere yuko rero twinjiramo in deep. Turagira ngo tubanze dusesengure neza iki kintu. Menya ko every good things you are willing to pay the cost. Ibintu byose byiza cyangwa wifuza kugeraho. Make sure ko witeguye gutanga ikiguzi. Aha rero ikiguzi ugomba gutanga ni ya discipline, ni ya sacrifice, ni ya pain, ni ya patience. Igihe rero wasetinze za ntego zawe ukaba ufite n'ishusho yaho wifuza kugera, itegure noneho gutanga pain cyangwa gutanga ya cost, kwita discipline. Coach amaje kutubwira kuri ariko hari n'abandi bantu benshi basetinga ibintu bikarangira babisubitse. Ukeneye kumva ngo niteguye gutanga ikiguzi, niteguye kubikorera, niteguye to pay the price. Until I reach there. Hari n'ibindi bintu ariko Tumaine yavuze ubushize ngo ngomba no kuba nzi impamvu. Why? Iyo mpamvu agaciro k'icyo kintu niko kagomba kumbashisha gupenga the price. Gukora. Yes. Actually, first of all, mbere yuko unatangira urugendo, nagira ngo mbanze nababwire abantu bose bagiye kurujyaho. Ntabwo rworoshye, ntabwo twapfetse, ntabwo rworoshye. Ugomba kubanza kubimenya. Ntabwo rworoshye. Koroha nshatse kuvuga it's not easy, it is simple because it has a formula. Hari uburyo wabigenza, ariko uburyo cyangwa ntabwo byoroshye n'ikinyarwanda ko kigoranye. It's not easy. Ntabwo ari ubwo buryo bworoshye bwo kunyuramo. Sibyo, ntabwo ari shortcut, nta nzira irimo. Sibyo, icyo ni icyambere ugomba kubuza. Ugomba kubizi neza yuko nubwo ushaka kubyiyemeza ntabwo bizoroha. Ntabwo gutera ubwoba no kukubwiza ukuri. Subize barimo ngo bazamenye ukuri kandi ni nako uzaba batsura. Niko bintu bimeze. Yes. Noneho ikindi cya kabiri ugomba kumenya, it takes time. Hari ibintu kugira ngo ugereho bifata igihe kandi nta nzira yo bugufi yabyo ibaho. Nta shortcut. Niyo mpamvu bavuga ngo niyo watera inda abagore 9 mu kwezi kumwe ntabwo wabyara umwana. Bigomba gutwara amezi 9. Abagore 9. Ushobora gufata mindset ukavuga ngo byanga byakunda ibi bintu. Hari uburyo nabyihutisha. Hari ibintu batihutisha muri ubu buzima. Hari ibintu bifite time ugomba gutwara. Icyo kintu ugomba kubikiza. Urumva? Ukaba ubizi ngo iki kintu ubwo ngiye kugikora. It takes time. Actually, ibyiza byinshi bitwara igihe kubyubaka. Niyo mpamvu nari ntanze urugero mvuga ngo nyine ushobora kumva ngo kubyara rero amezi 9 sinayategereza. Reka nkwereke. Katerinda abagore 9 uretse n'ukwezi kumwe ubwo yose amezi 9 se. Niba wabigenza gutya
ntabwo wabona sinibaza ko ukuntu duhaye urwo rugero kumbe umuntu ashobora gutekereza okay umwana mutwita amezi 9 n'intera inda abagore 9 ubwo mu kwezi kumwe ntabwo byashoboka icyo wakora cyose kugira ngo umwana avuke neza yuzuye biraza gutwara amezi 9 there is time urumva it's not easy that's number 1 number 2 it takes time urumva so kubera yuko rero bitoroshye kandi gatwara n'igihe ugomba kubizanamo ikintu bita kwihangana ugomba kubizanamo ikintu bita kwihangana kandi kwihangana bi defining in this way kwihangana ntabwo ari ugutegereza kwihangana ni kwitwara neza kandi ukaguma mu nzira igihe utegereje ntabwo ari ugutegereza urumva kandi ubu nta nubwo wicara of course nyine ni ukwitwara neza kandi ukaguma mu nzira ugakomeza ukora mu gihe utegereje uko niko kwihangana sibyo so ikintu kizabikubashisha rero cyambere ni ukwihangana kizanakubashisha kwihangana ni ukumenya impamvu uri kubikora why no the reason why kuki ngomba kugera kuri iyi goal kugera kuri iyi ari byo biraza bikatugarura inyuma ho gatoya kuri za goal settings cya gihe uri mutegura intego zawe make sure ko ufite intego zibyimbye cyane kuburyo zishobora kugupushinga zikabasha kukuremera ibyishimo mbere yo kugera kuri success ubwo igihe uzajya ugaruka ugasanga why yawe impamvu yawe ntifatika cyangwa se iri small cyangwa iri normal aho ngaho niyo uzajya procrastinating impamvu yawe itari strong itabyibushye yego coach hari ikintu nibutse ni ukuvuga ngo hari ikintu cyatubashisha kumva ibi bintu ko bidateye ubwoba ngira ngo muri discipline urugero wenda iyo umwana umutoje kubyuka mu gitondo akajya kwiborosa koza amenyo atangira yanga yashaka kugora ariko ajya kugera imyaka 5 utakimubwiriza kwiborosa akiva mu mashuka bazi neza ko agiye koza amenyo so bivuze ngo bya bintu bitangiye uyu munsi birakugora ejo bikakugora ejo bundi bikakugora ariko kugenda ubikora cyane wenda nko mu minsi runaka reka tuvuge nk'amezi 2 bya bintu bita biba ubuzima icyo nicyo bita consistency tukubera ubuzima icyo kintu rero bakita consistency ubundi ntabwo dukeneye discipline gusa dukeneye consistency self discipline guhozaho urakubyumva dukeneye guhozaho noneho rero kugira ngo twihutishe kugera ku nzira ikintu cya mbere twamaze kumenya ni uko tugomba kuba tuzi impamvu turi gukora ikintu uvuze kuri ako kantu nibuka agafoto nabonye ejo bundi ngo umwana yakunda kuryama atoze buri gihe akaryama atoze buri munsi akaryama atoze urumva bakamukubita ati kuki urarutoze abati sumwe ni ukubera kigomba koga noneho se rero nijoro agenda ifoto akoresheje phone ajya muri photoshop arayiditinga mushyiraho ibinyenzi byinshi cyane aryamye mu gitondo yabereka ati kubera kurarutoga ibinyenzi bikuraraho burya n'ubikabibona umwana guhera uwo munsi kugira ngo ibinyenzi bitazangaruka sinzonya kurara ngiye kujya noga buri munsi iyo ufite impamvu why the reason why yamaze gusubije cya kibazo cy'uko kuki ngomba koga buri joro kugira ngo ibinyenzi bitazongera kunjyaho so first thing kugira ngo ugire discipline banza umenye impamvu ki ugomba kugera kuri za ntego zawe tuvuge wenda ubushize warabivuze nshaka kugabanya ibiro ntabwo kugabanya ibiro byonyine bihagije ushobora kuba nshaka kugabanya ibiro kubera yuko namaze kuvumbura neza ko iyo mfite ibiro birengeje ndwara kandi ubwo mpumeka neza ntabwo mpumeka neza n'imyenda n'imbere ni ibintu byinshi ureba ibintu byinshi cyane bitandukanye cyane nawe tuvuze ko umuntu ufite ibiro byinshi ataberwa imyenda yamugenewe what you want to mean ni uko wewe wamaze kumenya ingaruka zo kugira ibiro birenze ibyo ukwiye kuba ufite ikindi kandi izo ngaruka cyangwa se izo mpamvu ziri individual exactly ni ukuvuga ngo ntabwo biri common niba ntabwo biri rusange niba tuvuze gutyo nshobora kuba ngende kwivuga hari impamvu ishobora kuntera kugabanya ibiro ntabwo ariyo ishobora gutera Desire kugabanya ibiro bye ntihagire abantu bumva yuko nk'ubu ati ndashaka amafaranga hari abantu badanse mfite ayo kurya se no munsi turacyari kugabanya ibiro impamvu ubwo twamaze kuvuga ko wenda ngewe ni nabyo koko ngewe ndi munini mba mbona imyenda itambereye so nicyo gituma ntajya
ngerageza gukomeza kuba munini. Ikindi ndabizi neza ko kugira ibiro byinshi bitari healthy kuri njyewe. Iyo niyo mpamvu intera ibyo bintu. So bivuga ngo rero mu gihe cyose numva impamvu intera kutongera ibiro, iyo why cyangwa se iyo mpamvu izambashisha kubahiriza isaha yo yanjye muri siporo. Urugero, igihe nicaye hano muri salo ndi kureba filime nziza kandi naravuze ko saa 10 nzajya muri siporo za nimugoroba mvuye ku kazi, ntabwo nzicara ngo ndebe filime, ahubwo ya mpamvu kwa kundi nifuza kutarwaragurika cyangwa kuzaberwa bizatuma mpita mpaguruka njye muri siporo. Ibi niba naravuze ko ntazajya nywa isukari cyangwa se ntazajya ndya umugati, nimbibona hariya ntabwo nzahangayika ngo agatima kare harehe njye kunywa ubuyiko butanu bw'isukari cyangwa ngo nshake umugati, ahubwo nzatekereza ko ntagomba kubirya bitewe najya nko muri firigo muri micunga indye. Ubwo bya bindi bibe bigize si uko ukunda icunga, ahubwo nuko impamvu iri kukubuza kurya bya bisukari iraruta uburyohe buri muri bya bisukari. So nibyo akakawunda kanda ko udafite impamvu ifatika ntabwo waba cyangwa utabyumva neza, ntabwo ubasha kwigomwa isukari cyangwa se ya filime. Yego, ngo ntabwo uri bubashe kwigomwa ibyo dopamine yawe kukohereza aho gukora biri bunezeza aka kanya, ariko bikazantera ukwicuza kuko ntageze ku ntego yawe. Kuko niko tugomba kuba. Bivuga ngo mu gihe utangiye ugomba kuba uzi icyo uri gukorera muri make, ugomba kuba uzi reward. Ibyo birakora no mu kazi muri area iyo ari yo yose. Number 1, know why, not the reason why you are doing something. Menya impamvu urimo urakora ikintu. Ubwo cyo ni ikintu cyacu cya kabiri tumaze kumenya, sibyo? Impamvu. Noneho icyo iyo turangije no kumenya impamvu, dufata ya kintu bita action plan yacu, wa mupango wacu twihaye, tukamenya yuko consistency yacu, guhozaho kwacu kutashoboka igihe dutangiriye ibintu icyarimwe ari binini. Kuko iyo utangiye ibintu ari binini biratuvuna. Iyo bituvunye rero tubereye umutwaro, birusha imbaraga ya mpamvu twihaye. Urukundo nubwo ikintu cyo dukurikiraho n'iki breaking down into small actionable steps. No kubifata tukabimanyagura mu duce dutoya, kandi utwo duce dutoya tw'ibikorwa. Urumva ko tuvuga wenda ndashaka kugabanya ibiro, mashaka kugabanya ibiro, ntabwo nzatangira njye muri gym amasaha 2 ku munsi. Ninjyayo 2-3 ndananirwa, umubiri unambwira ati never, ntabwo bishoboka. Ninjaka kuya ngo nzajya njye buri munsi mu cyumweru cya mbere, umubiri uraza kumbwira ati never, ntabwo bishoboka, ntabwo. Ndi buvuge nti I will start small. Ndavuga ngo nzajyayo kuwa mbere, nongere nsubiyeyo kuwa gatatu, nongere nsubiyeyo kuwa gatanu, n'urugero. Kandi nabwo ugomba kujya maramo iminota 20 gusa in the beginning. Byaye ushobora, ahubwo bikuruhozaho. Ubyumva? Noneho nimara kumara iminota 20 mbikore nk'icyumweru, icya kabiri, urumva? Icya gatatu ndaguma kuri iyi minsi, ariko ngiye kujya maramo iminota 45. Umubiri wanjye urimo uragigira, urimo uradevelopinga mo habit, urimo uragenda ubigira iki akamenyera. Urumva? Noneho nzagenda mbizamure nshiduke ndimo ndajyayo buri munsi. Ariko nini hakuhita mfata ibintu nabonye ngiye kubikora cyane aka kanya. Urumva? Ntabwo bibukunda. Baravuga ngo kugira ngo wenda nkatinga iki kintu ugira icyo kivugaho, baravuga ngo inshishi urumva ko inshishi zibasha kurya inzovu zikayimara. How do they do that? A bit by a time. Zishunaho rimwe gake, ugasanga ahantu hapfiriye nk'inzovu, sibyo? Hashira igihe ugasanga ya nzovu nta kantu na kamwe kagihari. Kera ubwo najyaga mbibona ugasanga ahantu hatakaye umugati wenda inzovu iri dekompoza wenda, sibyo? Reka ugasanga ahantu hapfiriye haguye nk'umugati n'urugero ari munini, kazaza ugasanga inshishi zarawumaze, kandi umugati uraruta inshishi. Niyo zakikusanya ntizawukorera. None zawumaze gute? Zashonagaho rimwe kamwe, ejo zikaza zishonaho gato bikaza kurangira zimaze umugati munini. Iyo niyo process. Nuko ngo ya action plan yawe bya bintu wihaye bigabanyemo uduce dutoya ubasha gukora. Okay, ubwo niho haza no gukora gahunda y'umunsi.
yes cyane sibyo kuko urumva buri munsi uba wihaye utuntu uri bukoreho tujyanye na ya ntego wihaye so urumva ni slow buhoro kandi buhoro ni rwo rugendo ariko kandi uvuze ibintu bya siporo bitaniye ukuntu ahantu bari gukora siporo uri umusiporutifu akenshi ahantu bakorera siporo haba hari umuziki so uvuga ngo kujya muri discipline iyo uri gukora ikintu kiri painful cyangwa se kiremereye kibabaje ukuntu hari ukuntu ugishyiramo inyoroshyo urumva iyo ukoze siporo washyizemo umuziki hari igihe utega amatwi wa muziki kandi uri gukorana cya kintu wiyemeje gukora ugasanga wihaye nyine discipline ubwo ngenzi nkora siporo mfite amayekuteri kumva umuziki bizajya bimbashisha gushyira mu bikorwa bya bindi kandi byo kwimbera koca n'ikindi kintu urabona iyo wihaye intego abantu benshi dukunda guhembwa dukunda ibihembo buriya rero twize umuco wo kujya twihemba nabyo byaba byiza kurushaho ushaka kuvuga uti wenda ni urugero wihaye intego yo ni ikihe kintu kigoyera ushaka kugabanya ibiro reka dukomereze twagabanyije ibiro ibyo wenda urugero ushobora kuvuga uti ndi bureke kurya iki n'iki ya sukari ya shokora hanyuma ukavuga uti uyu munsi nibwira nta sukari nyweye cyangwa ntayiriye uyu munsi bukira nta shokora ndiye ndi bwihembe iyo ushaka kwihemba rero ureba ikintu ukunda ukunda filime runaka ubwo ngubwo uhita uvuga uti uyu munsi nibwira ejo nzareba iriya filime sibyo urabona abantu mu bimina barayisakirifiya bagakontribuwa ariko bagatanga nyine ikintu burya kuba bagira umunsi wo guhura bakajya kwinezeza bakajya kwihemba ko babibashije burya nacyo kiri mu bintu kibabashisha iyo discipline uvuze ikintu cyiza wenda kugira ngo cyumvikane neza urabona kuriya uba watangiye umunsi wawe watangiye cya gikorwa cyo gucamo udukorwa duto small parts zikugeza kuri ya success yawe ni byiza ko dutangira kwitoza umuco wo kwiriwadinga kuri small discipline kwihemba baranabivuga cyane bakavuga Dore ni muke baranabivuga ngo ntuzategereze kwimotiva cyangwa se kwihemba aho uko wageze kuri cya kintu cyawe kinini small success cyangwa small achievement ikintu cyose ugezeho ihembe wimotive bizakubera moteur cyangwa se engine yo kugira ngo ukomeze urugendo so ibi ni ibintu bifasha cyane abantu batangire bitoze ko small discipline, small achievement, rewarding. Byumvikana ko turi gushakisha uburyo twiremamo cyangwa se twubasha kugira discipline tugeza aricyo cya kiraro kitwambutsa kitugeza ku ntsinzi yacu. Ibyo ngibyo nibyo turi. When there is a saying, hari ibintu bavuga ngo success is not a stage, it's a journey. Intsinzi ntabwo ari urugero ugeraho. Ntabwo ari ahantu ugera, intsinzi ubwayo ni urugendo. Urumva? None rero nimba tugomba kwishimira intsinzi tugomba kuyishimira mu rugendo kuko intsinzi ni urugendo. From the day I took the step number 1, uwo munsi nateye intambwe ya mbere ngana ku ntsinzi mba nitwa umutsinzi mba natsinda. Ni ukuvuga ngo rero ngomba gutangira kwihemba guhera ku ntambwe ya mbere, nkihembera intambwe ya mbere, nkihembera iya kabiri, nkategereza kwihembera iya gatatu. Igituma rero abantu bacika intege vuba ni uko bategereje kwihemba ari uko bageze kuri point final, kandi ntabwo bishoboka. Utari kuryoherwa n'urugendo ntabwo byakunda ko wakomeza. So nuko ngo rero nimba twamaze kumenya why yacu, twamaze kumenya impamvu, twa breaking into small actionable steps. Izo step rero ntoya twamaze kugabanyamo nizo tugiye kujya twihemba. Wireba funga amaso yawe kongera kureba hahandi kure, reba kuri izo step ntoya wihaye. Niyemeje kubyuka saa 11 mu munsi, nimbyuka saa 11 nikomera amashyi, ndabishoboye ngiye nabigezeho.
ushyireho v bati iki nagishoboye aho se umuntu yanakwigaya urumva n'ubu utageze ugomba kwigaya of course biruzuza ukigaya utaha uzaharanira kwishima nyine urumva icyo gihe bizanyoherera iki kugira discipline kubera ko birandyohera ndimo ndabihemberwa sibyo no akandi kantu rero k'ingenzi sibyo nuko iyo twamaze gukora action zacu twazigabanyijemo uduce dutoya ubwonko bwacu buradushuka bukatubwira ngo hera kuri kariya koroshye niko iyo misemburo yacu itubwira twebwe twamaze kuvuga ngo uyu munsi kugira ngo ngere kuri iki kintu ngomba gukora iki nkakora iki nkakora iki nkakora iki nkakora iki nkakora iki noneho rero ubwonko bwacu buhita butubwira ngo hera kuri utu tworoshye ubanza udukore buri guhunga ibikomeye wagira ngo icyo gihe twamaze gukora gahunda y'umunsi dupanga duhereye kuri priority of course nicyo nari ngiye kuvuga ngo mbere y'uko mpanga ibyo bya priorities kuko first hatagira umuntu wishuka ngo iyo gukora daily plan ngo mbanza kuvuga ngo saa mbiri ndakora iki saa moya ndakora iki icyo gihe wibagirwa bimwe reka mpari kuburyo uzabigenza byiza kuba wabikoraga first of all congratulations nkwereka rero uburyo wabikora no bikaba neza ujye ubyuka first of all wandike ibintu byose ugomba gukora udashyizeho amasaha tubikora nimugoroba urumva ushobora kuba wabikora ubyutse ushobora kubikora mbere yuko utangira umunsi ibyiza binaryoshye ni ukubikora niyo mpamvu ntukarangize umunsi utaratangira undi urumva mbere yuko ujya kuryama ujye ubanza usoze umunsi wawe sibyo ujye ubanza utangire ubutaha so ikintu rero ukora wowe wandika liste yose y'ibyo wumva byose ugomba gukora utitaye ngo urabirangiza uwo munsi byandike byose urumva numara kubyandika rero ugiye kubifata ubisetting bya bintu twavuze ushyira muri goal setting yuko hari ibintu hari iby'ingenzi byacu hari iby'ingenzi byihutirwa hari iby'ingenzi bitihutirwa hari ibyihutirwa bitari ingenzi ibyo bintu byose ugomba kubigabanyamo noneho rero iyo umaze ubwo utarayireze kuyireba kuri video yitwa how to set action plan sibyo noneho wowe urahita uhitamo uvuga ngo ibi bintu noneho ni ingenzi kandi birihutirwa it doesn't matter nimba bikomeye cyangwa byoroshye bari ibyo uheraho niko bimeze urumva ni ukuvuga ngo numara kubiheraho rero ubyihembere ibindi byose uraza gusanga byoroshye ndari kumenya cya gitabo cyitwa Eat That Frog rijya kiriya gikeri ikindi hari ikindi kintu numva twakavuzeho urabona nk'urugero ufashe uyu mubiri wawe ugasa nkaho ukoreye training urugero wenda niba wabashije gufastinga wenda umunsi wose kwiyiriza ubusa wenda nk'umunsi wose bivuga ngo nawe wabishoboye niba uyu mubiri wawe utegetse ukakwemerera wajya ureba ibiryo ukabibwira ati oya uyu munsi ntabwo uri buriki buriya na discipline yindi iyo ari yo yose wabasha siko bimeze niba ubasha koga amazi akonje mu gitondo wajya no ku kazi uri kunyagirwa kubera ko ugomba kujya ku kazi saa moya ugomba kujya ku kazi imvura yabigwa ugomba kugenda so rero bisaba ko uyu mubiri wacu tuwukorera iki training tuwumenyereza ku bintu ibyo ari byo byose hari ikindi kintu urabona hari abantu tutabasha gusevinga ariko kuri ubu ndabibasha sibyo ariko urugero hari ukuntu ufata nk'amafaranga ukayashyira kuri banki ukavuga uti ngewe ntabwo ndi bufate iriya karita ya ATM ukayireka ikindi noneho ukanavuga uti iriya konti ngiye no kuyigira bloke iyo konti amafaranga uba uyafite kandi konti wayigize bloke kuko bitoroshye ntabwo uri bujyeyo ariko niba ufite amafaranga mu mufuka wawe uraca ku kantu hariya ukagura uca ku kantu hariya ukagura urahita ubura iki discipline urahita ubura control aribyo biza bigusha ku kintu cya self control kandi wakomeje kukivuga ikintu kandi kirakomeye kubera ko umubiri wacu urashaka icyo bita instant gratification umubiri wacu urashaka kwishima ako kanya ntabwo witaye ku hejo urashaka kwishima ikibazo nuko tunawunezeza cyangwa tukawuhereza ibyo byishimo ariko ejo tukarangwa no kwicuza nyine niko bivuga ngo iyo ukurikiye instant gratification uba wumviye ijwi rya procrastination iyo wumviye ijwi rya procrastination igihembo ni ukwicuza noneho rero iyo umubiri wawe uwubwiye ngo ntabwo uri bunyobore uno munsi ngewe hari icyo nshaka kugeraho uko wabigenza kose ntabwo uri kusho bimeze ntabwo upfa reka ntabwo wapfa
urumva gake none iyo bigenze gutyo rero weho mu gutaha uricara ukavuga ngo wow I'm proud of myself kuba umubiri wanjye narawinda bya bindi cyaje I'm proud of myself kuba cyagihe naranyuze ku rukweto rwiza nzi ko mfite inkweto mu rugo urukweto rwiza rurana rwo rugize nta kibazo ariko nkahita mvuga ni hoya aya mafaranga hari icyo nayageneye ngomba gukora ntabwo ari ntabihitamo by'ukuri ntabwo twakagombye uca ku kintu ngo tukigure kuko tukibonye tugomba kugura ikintu kuko twapanze kukigura that is discipline so akenshi rero iyo utanagira discipline wenda turi nko kugura imyenda igitsina gore dukunda kugura imyenda ko dukunda imyenda uva mu rugo nta gahunda ufite yo kugura umwenda cyangwa se urukweto cyangwa se isakoshi wagera hariya hanze ugaca ku kantu ukakagura uzi ko hano hantu naho habamo ingaruka rimwe na rimwe usanga ufite ibintu birunze mu rugo ariko bidafite quality cyangwa udakunda lack of discipline no uburwayi I'm not lying lack of discipline no uburwayi n'uburwayi kuko bigira ingaruka mbese ariko rwose ni ikibazo gikomeye uzi ko ushobora gusanga ufite nka garderobe yuzuye imyenda ariko ku cyumweru hagera ukabura ikintu wambara cyane ejo kandi wawundi mwenda ntabwo wabinyotewe ngo wumve urabishaka ngo wumve nyine bikurakubabaje ngo bisevingire ugure ikintu nyine wabiriye icyuma ubundi ku kintu bita kugura abantu bakwiye gusobanukirwa needs and wants ibintu dukeneye n'ibintu dushaka iyo bigeze ku mafaranga amafaranga niyo akenera discipline iruta izindi zose so tugire discipline tugomba kugira discipline kuvuga ngo menya neza ko ugomba gukora ikintu menya icyo kintu ugomba gukora kandi ugikora ko kandi udategereje umwanya uwo ari wo wose uza hagati y'igihe wamenyeye ko ugomba gukora ikintu no kugikora iyo niyo bita procrastination tuvuge uku ni ukumenya ko ngomba gukora ikintu uku ni ukugikora taking action nihazamo space iyo icyo ndaba ndi kuyikoramo cyose ni procrastination irakubwira ngo ntabwo ndi ready ndumva naritegura neza nzabikora ejo ndazi kubitekerezaho igihe cyose hari umwanya usigaye kuva igihe wamenyeye ko ugomba gukora ikintu n'igihe wagikoreye igihe hazimo distance iyo distance ni procrastination kandi ni ibintu umwanya upfuye ubusa niyo ngo rero ugomba gufatanya igihe wamenyeye ko ugomba gukora ikintu n'igihe wagikoze ibyo bigomba gufatanya umuntu ufite discipline iyo amenye ko agomba gukora ikintu ahita agikora ku bantu badukurikiye twari tumajije kubasobanurira impamvu zigera muri ebyiri z'ingenzi z'ukuntu bagira discipline kumenya why yawe ikindi tubatoza gusaturamo hagati gusaturamo ibintu tugomba gukora tukabigira dutoya duto kugira ngo tubashe kudukora ikindi cya gatatu kwihemba mu gihe bagize akantu bakora igihe wagize akantu ugeraho iki ni igikorwa gisaba journey ariko gisaba urugendo ariko urugendo ntabwo warugeramo utatangiye reka nta mwana uvuka ngo wahita agenda tugira ngo tubwire abantu igihe cyose uzatangira uru rugendo ntuzagire ngo bizahita biba okay bizakunanire ugwe ubyuke ariho umuntu umwe yavuze ngo try and fail but never fail to try ibi bintu birasaba ngo ugire kwihangana patience ugire kwihangana ubwawe mbere na mbere kuko iyo utihanganye ku giti cyawe uba disappointed results ubivamo ukagivapinga ukabaho nk'abandi bose rero turagira ngo twemeranye ikintu kimwe urugendo rurasaba gutangira kandi gutangira ntibivuga kubishobora buri wese atangire kandi na failing yongera ahaguruka yongera buriya gutsindwa kunanirwa siko gutsindwa kuko iyo umuntu sinzi to fail uko twabyita mu kinyarwanda gutsindwa ntabwo dutsindwa burya nyine ubundi reka fasobanurira kuvuga wenda sibyo a winner ntabwo ari umuntu utajya failing umutsinzi ntabwo ari umuntu utajya failing umutsinzi ni umuntu failing ariko ntiyemere kubivamo agakomeza so kubera nuko ngo iyo byanze ntabwo ubundi tuba dutsinzwe kuko either
twiga isomo tugahita tunahindura byanditswe turimo tukabikora neza kurushaho bigatuma tunabona intsinzi iri hejuru. So kuba watsindwa rero cyangwa kuba ibintu byakwanga ntabwo bivuze yuko bidashoboka, ahubwo biba bivuze wenda ko utari mu cyerekezo kiri cyo bya bintu bigakwama kugira ngo ubashe guhindura ujye mu murongo ukwiye. Ariko guys, mbere yuko dusoza ndibaze ko turi ku musozo, ndashaka kubabwira ikintu kimwe. Njyewe ubwanjye hari ibintu nabonye, uzi ko iyo ufashe umunsi wawe ukawutangira hakiri kare ukimenyereza kujya utangira umunsi wawe hakiri kare, uzi ko iriya saha ya mbere ubyukiyeho ariyo igenga imigendekere y'umunsi wawe wabashije kubyuka. Njyewe hari igihe mba ndi ku kazi ndi nko kwizamu ngataha nkagera mu rugo nkahita nibwira yuko ubwo najyaga ndyama wenda bedtime yanjye wenda tuvuge 3 z'ijoro, ubundi akenshi ndyama 3 z'ijoro. Iyo ngejeje 4 cyangwa 5 ntararyama bivuye nko ku mpamvu z'akazi cyangwa ikindi kintu, hari igihe niha excuse. Niba najyaga mbyuka 10 za mu gitondo cyangwa 11 za mu gitondo, no maringiye niyo saha mbyukira. Mpita mvuga ngo kuko naryamye ntinze ubwo ndi bubyuke 12 cyangwa 1. Guys, umunsi umpfira ubusa, ntabwo mbera umusaruro, ahubwo nibaza impamvu naryamye nkageza ya saha irengejeho bikanyobera. Icyo ni kintu ukiri kuri icyo kintu nta nubwo kuryamira cyane ariko kuruhuka cyaranyobeye ubu ubyuka unananiwe kuruta n'ukuntu wari kuba wazindutse. Sinzi niba abantu babizi. Ubundi amasaha ya kare sibyo ni ari productive, cyo tugomba kukimenya. Niyo mpamvu banatubwira ngo urumva that's number 1. Niyo mpamvu banatubwira ngo tugomba ndaje gusubiza ikibazo cyawe nuko ntashaka gucika kunca mu ijambo none n'ubundi urabikoze. Niyo mpamvu banatubwira ngo akazi gakomeye niko tugomba guheraho kuko ni cyagiye tuba tukiri productive. Ntusubije ikibazo cyawe, ntabwo buri gihe mbyuka kare, ariko igihe ngiye mfite akazi ngomba gukora mbyuka kare. So ubwo rero urumva icyo ni ikintu nize. Hari igihe wenda ushobora kuvuga ngo ndabyuka 1:00 ndabyuka 2:00, ndakubwiza ukuri nta kintu bizakumarira, aho ushobora gusanga umunsi wawe upfuye ugatega nk'uko ko natindiye iki mu buriri. Kandi iteka iyo umunsi wacu ugenze nabi n'ubundi ntabwo dusarura umunezero. Ikindi kintu nabonye abantu bakagombye gucikaho bakagifata nk'aho nka discipline, bakayiha nk'itegeko akavuga ati njyewe Pascaline cyangwa se njyewe Tumaini cyangwa se njyewe Desire sinzigera ntangirira umunsi wanjye kuri social media. Hari igihe umuntu abyuka mu gitondo akabatura telefone, ugaca kuri WhatsApp ukareba uko byabaye, ukikoza kuri Instagram, wese ukikoza Facebook, wese ukikoza TikTok, ukikoza no kuri YouTube. Guys, iyo utangiye umunsi wawe gutyo hari igihe nawe gupfira ubusa, ugasanga urangije umunsi wose uri kuri social media kandi amasaha agashira bien. Nyine icyo kintu kiba kibayeho kugira ngo cyumvikane twakivuzeho kare. Niyo ngo ni dopamine tuba turimo turarizinga, turimo turanezeza ubwonko bwacu kandi tubuneza tubuha ibyoroshye biri mu buryo tubishyira muri ntabwo rero twebwe twemerewe kuryoshya ubwonko bwacu tugitangira umunsi. Icyo ni igikorwa kigomba kuba nyuma as reward. None ubundi urariwadinga ubwonko bwawe utarakora, uri muri ihemba utarakora, urareba utuntu dusekeje utarakora. So rero bivuga ngo ukuntu bimeze muri discipline zacu tugabanya umwanya tumara ku mbuga nkoranyambaga. So twige ariko twige gukoresha muri rusange, twige gukoresha imbuga nkoranyambaga, twe kwemera ko imbuga nkoranyambaga zidukoresha. Hari abantu benshi bakoreshwa n'imbuga nkoranyambaga ariko kugira ngo bo babashe kuzikoresha. So tugire discipline, tugire ibyo twigoma, kubera ko imbuto z'umugisha ziva ku giti cy'umuruho. Ikindi dushishikariza abantu ko hard working pays good. Igihe cyose ukoze ikintu n'imbaraga cyavuye muri sweat mu kwigomwa no mu mubabaro kiguhemba neza. Udakora n'akazi. gasoje. Ndakeka twarangiza hano. Umuntu wadukurikiye yabashije kumenya neza uburyo kinagira discipline mu byo nkora byose. Wenda uwumva hari aho bikimugoye as coaches
twagufasha kuorganiza ibintu byawe kugira ngo ubashe kugira discipline, ikintu cyakunaniye kukivaho uburyo ki wakivaho kandi kikareka kukulimita kugira ngo utagera kuri za nzozi zawe, ahubwo noneho guhera uno munsi ugatangira urugendo rwerekera ku nzozi zawe. Wakwinjira muri contact, wadukomentingiraho, tuzadusigaho nimero zacu, email yacu kugira ngo ubashe kwinjira muri contact yacu. Tunababwira ko mu minsi iri imbere tuzabashyiriraho uburyo bwo kutugeraho bworoshye cyane through our website kugira ngo ujye wabasha no kubukinga kuganira natwe, tukaba twagufasha kuorganiza ibintu byawe ku murongo. Naho ubutaha rero ntuzakirwe n'ibiganiro bikurikira. Naho ubutaha. Ciao ciao. Bye bye. Cheers. Ciao.